kumbwira amagambo menshi wowe uranzi ndakuzi si wowe mukiriya abantu bakuzi kujya kudaho umuntu umeze nawe Naira umutima wanjye kwihangana byarangiye motari wantwaye nubwo narinda nitwizira motari koko mwana cyane cyane unyurije moto n'ikabutura nta soni muraho neza amahoro y'Imana bane namwe kanizere ko mumeze neza ngiye meze neza ndashima Imana ndashima buri muntu wese ureba Frank ndashimira buri muntu wese ureba Frank umuntu wese ureba video yaba Frank yaba vlog yaba ibiganiro n'ubwibiganiro n'amavlog budaheruka ariko ndashimira buri muntu wese wafashe umwanya akareba Frank agashyiraho comment Imana ijye bahumugisha so ikindi hari ibintu byinshi cyane tuba turi kubategurira uyu munsi mwongeye kumbonana na Neira hari abantu baba bavuga ngo ntago azi kuvuga ngo aritondo twebwe turamwemera nk'umuntu uzi kuvuga Neira akora ibintu byananiye abagabo Neira umeze neza meze neza cyane Imana ishimwe so uyu munsi rero dufite Frank imeze gutya ishyushye ya motomoto mama Keisha cyangwa se Latifa mukuru wanjye muzi uri Gisenyi yaje kunsura rero imbere yacu dufite umutumirwa tutari buvuge izina niyo mpamvu muri kubona Neira aseka nanjye bakishamo agiye kuza kunsura ahantu ni mu kintu bwahazi twari turi kuvugana kuri telefone nyine muyobora noneho ngiye igitekerezo ndavuga ngo kubera iki tutamuha ka welcome haba ako kuri channel haba ko mu rugo haba ka Frank rero ndabasabye muze mutube hafi uyu munsi Frank iraza kubiteye gutya rero Neira arayizi nayimubwiyeho ariko ngiye kujya kwisobanura namwe muyumva kugira bitaza kubacanga Neira Latifa naramukaje nyine ageze hano ubwo nagera hafi ya hano kuko twavuganaga ageze hafi kwa Bandimbati turashyiraho kamera ku buryo nyine azamo mureba n'ibiki byose Neira arajya kumwakira niwe napanze ko agomba kujya kumwakira akanga ko yinjira mu gipangu akamubeshya ngo naravuze ngo nazongeye kwinjira hano ngo yagiye atwibye umuceri yagiye atwibye amavuta n'isukari ibintu nyine biraho ngo mu byukuri umuntu mukuru atakiba Latifa afite urugo rumeze neza rurimo buri kimwe ntabwo yakiba ibiryo nuko nyine turi gushaka umuyaza tu Neira ndakwizeye ndagusabye ugende uneranye wa mwana we sibyo ugende hari ukuntu nk'abadamu wa wundi uri hari wabasinze suzo ko nabavuga ariko wigira ujye umubwira wabishyuhije umwe turasa umuvandimwe iriya ni kabutindi rero biraza kurangira wenda nanjye ngiyeyo n'ibiki byose ntabwo Frank yose nayisobanura ngo mbivemo naba mbari iminota ikindi natuma mutanaryoherwa nayo ubwo tugiye kurindira nagera hano hafi turakubitaho kamera ikaze rero murebe Frank ikindi ndabakunda cyane Imana ijye ibamera umugisha abantu mushaka kugabanya ibiro mujye muri Sunmilk babahe product zigabanya ibiro cyangwa se bahamagare kuri 0729366510 bafite ibintu byinshi cyane umuntu akenera mu buzima bwa buri munsi bafite kitarasa abadamu mukeneye ari nayo nzahamu gift Neira ntajya gushaka umugabo ubu dufite gahunda ko Neira agomba kuzava hano agiye gushaka umugabo mu gihe atajya gushaka umugabo ni ipingu agenda mukurura so ndabakunda cyane Imana ubu twebwe rero turarenze umuntu ari hano hafi turarindiriye aze ubundi tumukome dore ufunguzo nemba bari bikore neza ugenda umubwira ibintu bitabaho uvuga ibintu by'ibiryo ibintu biciriritse gusa ubundi tumuzamurira umujinya Latifa agira umujinya abantu muzi arabugira abandi ba ozi akusonera njye kuyimena ubu ngubu turi gutangira genda sikaye
tutagomba kugufungurira kubera ko baje hano ukorera ibintu bibi cyane. ibintu bibi se mukabimenya wowe atari umuvandimwe wanjye ubimbwiye akaba ari ubimbwira yaratuganirije ukumva wakoze ibintu bibi rero mwaravuze ngo ibitaro tifa ntituzongere kumufungurira hano. ashobora kuba atari njyewe Latifa kuko njyewe gusa ibintu bibi gute oya kandi simuzi njye ntabwo ndi gusobanukirwa kuko uranzi n'ubushize nari mari nawe wari uhari sinzi ibintu uri kumbwira nsobanurira neza kuko njye nimuhamagara kuko ni nawe wari uri kundangira si ko ubushize nta nubwo mwabaga muri hano mwarimutse mwese ubu nabamenye hano gute yego ko mwana bo bitari gukundera ahubwo tujya hanze wige ese ko bibaye ibanga bibaye gacaca ego ko mwana mbonye iby'umuntu wera njyewe gute se bimbwire kuko nibiba bidasobanutse araba ari wowe ufite ikibazo kuko njye ngomba kumuhamagara nkanahamagara mukuru wanjye nkahamagara abantu bose bagasobanukirwa ego ko mwana wowe uze udaha umuceri ifu ya kawunga ujyane wera kawunga njya kwikoresha iki regime mba ndi w'umuceri njya kumarisha iki mbese ubu ngubu ngo agize ngo bafaranga ibihumbi 150 sinzi iki YouTube yabaye YouTube niko mubona ko mutagiye kuzamura oya nuse nibiye ntabwo ari ibyo ngibyo ni iki kibazo se wagiye wibye ntabwo kandi ntabwo ari ahubwo na uri kubeshyira mwene mama oya ntabwo namubeshyira ubu se kuki utari gufungura ngo njye kumubaza kuko niwe wabimbwira wowe ahubwo niko kundi abakozi mukunda guhimbahimba amagambo oya ntabwo ari ibyo guhimba ibintu gihe yaratuganirije avuga ukuntu wagiye wibye ifu ya kawunga umuceri waradashye sha nanjye ndumva njyemeruka hano ku kiriyo cya papa si ubyibuka nanjye ndibaza niba ariho wabyibiye kanshaka Asumani ubundi ari hehe njyewe uwo nzi ni Asumani neza nawe ndakuziye uwo nzi ni Asumani Asumani ari hehe Asumani se muhamagare nawe aze akubwira ukumbuza nama oya nako utinjira nise Asumani ari hehe mama kambi yavuze ngo ubigena hari imodoka bigaragara ko nyoko buja hari muhamagara nta kintu ubundi njye n'amagambo abiri mfite yo kuvugana nawe oya reka muhamagare Asumani ko yabituganira hamagara Asumani Asumani umuvandimwe ngo ntabyari ngo ntakiri uzakire reba ibintu ndi mahanga kuri Asumani ubu yenza n'imodoka n'ibiki byose baba bananye bashyire bizuba ndiwe win Suri kuki yahereye kare andangira kuki se atambwije ukuri kuki yandangiraga nambwiza ukuri ko dufitanye ibibazo tugenda arayika kwatanatubona yego mana njye mutangiye no kumisha oya tugenda arayika atanatubona Sumana wasonugire oya umugore muzima nkanjye muri kumisha oya fasha ataza kubibona yego ngo mbona wongeye biragenda ibiki cyagiye njya gutaha ku kiriyo cya papa si wowe wari uri guteka ipirawu si wamaye ibiryo mu gasorori si wowe kamaye ibintu wasize ukoze oya mbwira si wowe wabimaye uza ugapakira ibintu ubu ngubu nanjye nasigaye mu mazi abiri wabonye sinahana n'iki kuna n'ikintu natahanye nta n'ishakoshi nari mfite ahubwo mwe muri kunteranya na mwene mama oya mama kandi yarabituganirije ibyo bintu sigara kabisa umuganirize njyewe Oya. dore Oya. kareka umva babarira cyane urabizi yuko wagiye wibye uragarutse umunsi wumva biri kugenda ese wanyitiranyije ntabwo nakwitiranyije ubuse hano nakibiki umuceri mu rugo se naguhaze waradashye oya mu rugo naguhaze se ubuse umwana wanjye si umuzi ubona asa gute ibyo ngibyo ntabwo bindeba icya mbere uko wagiye oya ntabwo biri bushoboke bishoboka gusa ndamuhamagara azangaha none tunabwizanye ukuri ibintu byose binarangire ibi ngibi ni ukumarasinga reba nkawe ntabwo ibyo ni gute se yananiza n'umutatira akaba ari unzana ku muhanda ari kunkorera agacaca oya ntabwo ari ibyo ngibyo turi kugenderaho igihe icya mbere nuko yambwiye ngo wagiye wibye yarabituganirije
umuceri waradashye ubundi Asumani niwe menyereye ariko njye sinzi impamvu uretse gato ngaruka ese mu makesha kugira ngo uze ukore ibintu nka biriya ufate amasukari ufate imiceri byose upakire noneho kukiri hapfeze wari wabuze iki mu rwego hari ikintu ubuze ngaho mbwira kukiriya ko amakesha iyo ntabwo nari nkwitizaho birabizi ibintu wakoze ntabwo ari byo ibintu wakoze ntabwo ari byo pe hoya uhemutse ahubwo umuhanda wose ahubwo bari kumviriza icyiza Hoya, nuko hoya. namushakira moto byihuse ye mushakira moto agere ko bambwiye uko mbona ko abamotari nabo ntazi nanjye ntabwo biri Ye, bukunde baba, ndakemura nawe we. ikibazo twanywa Murana tubwirane nabi ibintu bive umusirimu ngaho nari nizi Oya. umusirimu ngaho turabwirana nabi muhamagare nyoko buja tubwirane nabi ibintu birangire njye kuba igisenyi dore nigire n'amahoro oya oya wowe baratubwiye ngo wagiye ukoze ibintu bitabaho umva wakoze amabara mama ahubwo muranashonje Wakoze muranashonje amabara. muranyirukana kubera ibyo Wakoze kurya neza ngo hari n'ibindi bintu Ukiriyo, muhamagare nuko nyoko buja ukiriyo. oya hamagare Umuntu nyoko buja afite agifite agahinda ufate ibintu byo kurya ubipakire nka njye nari nzi ko muri n'abasirimu Ye, ufite baba, ikibazo we. cy'umuntu utwaye ibiryo Oya. narize ngo natwaye bari abana hamagara urabitwara byibura umuntu akubwira ati fata bino bintu oya hamagara neri hamagara neri nakubwiye ngo urahamagara neri Oya, nakubwiye ngo urahamagara ikintu nagukorera ubu ngubu uretse sima ni ukugushakira rero siporo rero mama ese bibwiye nibura ko nkunda cyangwa nyuba mama ni keza munkure kuri uno muhanda yagukundaga ariko none munkure kuri uno muhanda nk'ibi bintu muri gukora ni ibiki warahemutse rwose mama keza ahubwo njyewe ikintu ngiye gukora ntabwo ari kumubwira hari ibintu nari ndi gukora hari ibintu nari nyiri gukora musigare oya aka ni agasuzuguro gahagije sinzanagaruka nanga muhamagare aze tuganire hano birangire oya birangire bino bintu nta nubwo mbishaka wari unaniwe kumubwira nta n'uwo ati, nshaka nta "Rero, n'uwo mfite hano mfite inzara ndashaka ko wampa umuceri byibuze ngewe ese uri kumbwira uramuzi ndamuzi si mama keza nisi imana kwigira neza ibibazo by'ibiryo hoya ugiye wibye mama keza hamagara nakubwiye ngo hamagara nyoko buja tubwirane ukuri ahangaha binarangire kubona ahangaha kubera bofure wacu abana niki atangiye kunyihenura ntabwo bishoboka muhamagare Asumani Asumani guteze hamagara ugende wibye aranambabaje njye nta nubwo nari nzi ko munamfata gutya ngewe kukiriyo koko hari ibintu imana yakemuye upakire umuceri ujyanye oya hari ibintu imana yakemuye ntabwo ubundi bimeze no kunshyira ku muhanda gutya birahagije njye sinzanabimubabarira ahubwo baramutse amenye yuko uri na hano ari uko naguhishe uba uramutse amenye kuri ku irembo niyo byagenda yaratubwiye ati wagiye uhemutse cyane ati mana ati no kugusuhuza kandi njya mbonanira bino bintu yabikora ubu ni ugushaka kunyicaho se mabuja bite ese ko waje ukicara gusekana ese mwene mama uramfata ukaminimiza ukamfata gutyo ku buryo ushobora kumbabaza bigeze hano nafashe urugendo rwo kuva Igisenyi sinaje uri kundangira ntabwo dusanzwe tuvugana buri munsi nimba naba narakoze ikintu wenda tuvuge ngo naragikoze ntabwo wamishira ukavuga ati ni uwacu nyine ese habaye iki bazi ibyo bano batatini bakoze araje amenyesha ku gipangu ngo Latifa ngo ubushize mbamukubwira urumvise kuratangiye kuvugisha ngo habaye iki oya ngewe ubushize Asumani urabizi ko nari ndi gutaha nihuta ku kintu cya papa yamaye kabogisi mo umuceri w'ipirawu n'inyama niyo byonyine ibindi byo kuvuga ngo kwinjira sinzi hano stock iba sinzi ikineri kandi n'Imana alhamdulillah rabbil alamin none ko ashaka kuzuza ko oya nabyo kuvuga ngo ibyo natwaye ibyo byo kurya ariko ngo natwaye kawunga ntwara imiceri ndiba ibyo kurya neri hoya ibintu numvishije wabivugaga njyewe ahubwo njyewe birantunguye cyane n'agahinda wabivuganaga ngo akwibye ibintu ngo mwene nyoko umuntu noneho kukiriyo ngende tayari ibyo bintu warabivuze ubu nakifata nkaza nkamubwira ibintu utaho nibyo ntabwo wabitubwiye hariya muri saro ukavuga njye nari nzi ko ikibazo cyo kurya twagikemuye n'umuntu ashobora kurya ibiryo ntunafiteho ibyo bintu yarabivuze ahubwo njye byaranantunguye cyane uburyo mwari muri mbabwiza ukuri ahari wenda murashaka kwitahira oya dutaha ese mwateze erega buriya nibwo watawavuze ukuri nta kibazo nta kibazo umuntu ajya aza akwishimiye urenza umva njyewe nigize ibyo bintu warabivuze ndavugisha ukuri wenda nishaka do umuhanda
mpite ncaho ariko waratubwiye ntugafate umuvandimwe wangu umufate gutya uze utubwire amagambo Nurangiza naza rero mu gihe tubwe ntitunamukingurire naza unuze umubona utagiye kuvuga ngo Bansanganire hanze, ma. kumbeshyera oya ntabwo tumubeshyera mama kesha ntabwo tumubeshyera bitubwiye ariko mu maka abantu b'ibisi babaye uze ariko mana y'isi Yego, n'ijuru, rubanda. we, ariko mbega abantu babeshya we Njye mfite n'ubwoba bizi kabisa nabonaga burenze ubuvandimwe ahubwo ngewe birantunguye cyane kubona umuntu aze nyine akavuga ngo ntimuzamukingure umva ndi gushirira mabona reka nze oya ukuntu ibiryo byanutse uriya muntu se warimo arashaka reka nze nagaruka aha ntabwo ari njyewe none se yewe ni yaravuze ngo mama kesha ngo latifa ntabwo umuzi ntabwo ari ugamera umugore njyewe narakubwiye ngo ntabamubwiye ko ntakari sema ni njyewe niyo yaba ari njyewe ni njyewe wajya gushyira hanze wagiye gufasha isukari urayora ngo umuceri warayoye kawunga warayoye ngo ubugari ugenda wiga reka mbabwire sibyo mwikigora neri urambonye sinkubonye kuko uyu mwana w'umukobwa n'uriya muhungu ntabwo barota ntabwo bagira asumani ni ikigaruka ikintu kigiye kubaho gutyo ubonye naje gutyo ubonye naniwe gutyo umbonye ni gutya neri ni gutya na bofure umubwiye niyigore mumamagara niyigore nta kintu kindi nshaka kirenzeho nose ubu nayira ibi bintu yabirota asumani aranzi nayira aranzi barimo barakubeshya ntabwo ibyo bintu ari njye bineye n'ubwoba njye bineye n'ubwoba yewe reka nahe mbahe amahoro baca umugani mu kinyarwanda ngo umuvandimwe ngo nta kibazo uzakire ntabyara uzabyara barimo barakubeshya dawe neri njye naje n'umutima asumani ngukumbuye ngusha ubizi uranandangira kugera Oya. hano ikigo kirakubeshya ndetse ubu nari kukurangira oya yarabitubwiye ntabwo turi kukubeshya reka nkubwize ukuri ibyo bintu uwihaye muri misi ntabwo ari byo ntabwo ibi nta mikino irimo oya siwatubwiye ngo ntituzamufungure ngo yagiye ibi bintu nta mikino irimo oya ku izuba bamaze umwanya ungana gute Bari n'imizigo Ahubwo se bari none bambwiye ngo- banaje baranansiga hano imizigo mfite hano nta no kungirira ibanga nta no kungirira ahubwo se ibanga ko yatubwiye ngo tutazi ngo ntihagire umuntu umubona no ku gipangu ushaka ngo ntazangarukire mu ko yatubwiye ubu wari ugiye guhamagara n'abakuru b'umudugudu uzi ko reka nkubwire niyo mpamvu naje Sinavuga ko nera. kumupanga ngo tuganire ako neyi Utinya amazi? yego mani si wowe watubwiye hariya muri karugo umuntu bita ratifa yagiye yibye ibintu ibintu byose asumani ko utagaruka hano ngo aze ari kukubeshya dawe Oya. wiguhamagara bino bintu biteye We- ubwoba ahubwo tuba tugiye no kumushakira moto gutamushaka bari kukubeshya birituma birarenze urabizi ko ako se ntabwo urumva nyikunda ibintu urumva ibyo bibabaza bintu ntabikora ntabwo nyikunda asoma ibintu waje ukavuga bibabaza. ko urimo kubeshya wowe ibintu bikarangira oya ntabwo Assalamu uzi alaikum. yahamagaye waje ukamfata ukansubiza iwacu ngwino mfata njyewe Ngwino hano, oya bino Asma. bintu ntabwo njye nabishobora nabibonye hakiri kare utangira kutubwira amagambo umbwira amagambo kuri mama nkubwiye amagambo kuri mama kesha ngiye ngira amagambo akasoma uri kuvuga urimo uravuga kuvugira reka kuvugisha ukuri ntacyo bitwara none mama ngiye mukuru wakuze ntacyo ukuri da bitwara ntacyo bitwara njye n'ubu nubona tuvanye hano urabuze ko ari ibyo ahubwo se mutabikora ntabwo iri serivisi y'imwe niyo wamuhamagaye yego ndakwana ariko hamagaye ko twavuze ngo ntazongere njyewe niba ahantu ubuvandimwe bwagiye nsigayemo ashaka ntabwo asuma reka nkubwize ni ukuri izina ry'imana reka nkubwire ugabanye ibintu byitwa guteranya no kubeshya ubu urumva ntategeko kubivuga ngo yibye ibiryo wabonye adafite neri urubaga njyewe twarakuze bihagije ntabwo najya kukubwira amagambo ariko akomeye ngaho ndebera nk'ukuntu batubwira ibi ko bintu yaratwicishije umpa hariya iminsi muri ibiri salo mbitekereze mbanze uru rugendo unatumye reka nkubwire nanaruhuka nabo barimo banze barakubeshya ndyame abantu ubundi njye nawe ibi bintu tugomba kubiganira turahamagara zakiya turahamagara abantu bose hari ikintu dupfa tubiganire hari ikintu dupfa njye nawe oya nanjye none ndatangaye koko ni iyihe mpamvu yatuma nza kubwira ibintu nk'ibi none ku ati muvandimwe wawe umubwiye ibintu na mutabazi yawe abizi kaza nese wanangiye tumuhamagare wumve ko ibyo bintu abizi uyu nguyu wanjye nanjye namuhamagara nanjye Wajya namuhamagara wihangana kuko Bajye batinya Imana abo ngabo. Era wenda mumye muganira Yewe kandebe ibyo mu oya ibi bintu byo kunereka ku zuba rero ukuntu izuba ryanjye nanjye nibyo ndi kwibaza muri gucya cyaguhaye kare ibi bugemo byose ni umuvandimwe rero no kunyereka n'ukuntu ari kumfata ubundi kuki atanguye kuri iri zuba ibi byose ni umuvandimwe wawe none ni twebwe twaratubwiye ngo wagiye wibye wagira ngo ubu ntabwo narinje ku muvandimwe
nawe ndeba n'imizigo ngo reba byamara se ukuntu icyumweru atagiye kuduhindukana kandi ariwe watubwiye ngo nugaruka ngo ntazongere no kukubona ku irembo niyo mpamvu nakwegereza njyewe wera ariko numvishije ngo i Kigali ni gutyo ngo abanyakigali mwarahindutse oya ibyo byo guhinduka si ibizi mwarahindutse yawe ariko uragayitse umuntu w'umusirimu nkawe ni wo kuza kwirwa yiba hariya ese wowe uhagaze aho ubundi uruwahe oya nduwahe umuntu umeze nkawe aza kwiba ibintu by'umuceri koko uragayitse pe uragayitse nawe rero umajije koga umajije kuba inzobe ubu ngubu utangiye nahira ndagukubita ubundi wowe urananze inzobe ibikize umuntu w'umusirimu yajya kwiba umuceri nta soni neri nkura hano ngiye kuneza bano bantu ntabwo bishoboka nahira ndagukubitira hano ni nyoko bushaka kuneje gutya ndabakubitira hano mwebwe ese mu rugo mubayeho ugenda wiba uzi ko abantu bazaza oya ntabwo biri bushoboke ndakumena reba ukuntu wambaye byose kuza kudaha umuceri nawe bigutera isoni ibyo uri kumbwira rero bituma ugira isoni kumbwira ayo magambo yose nyine kandi byaragaragaye ko wiba ese asuma bitewe n'umukobwa mwamukuye he bamuye he kandi yewe nuko nakwera ndi kubona imodoka ya nyoko buca mba ngukubitiye hano ayo magambo uri kumbwira ubundi uruwahe yego komana umuntu avuga ukuri akakuzira ese nyine sinabonye uri umusiri asuma kudaha umuceri bite byawe ariko ndabona mwari munarwaye kumbwira amagambo menshi mwinahira ari kumbwira ibiki umuntu usukira ni wo kujya kudaha umuceri hariya mu nzu Nungu tarona muzu mumenye. amenya si icyo umuntu Nyine mukunda bagutera umukobwa. Bamubonye ubuzima reba ukuntu ameze tuma yabona neza ibi ngibi uyu musirimu w'ino wo kujya kudaha umuceri hariya mu nzu akagenda yigenda byose ntabwo warenganye umuvandimwe kuko ibi bintu byose ari kukubwira yarabimubwiye reba ukuntu asa umuntu n'umurenganye rwose uyu nawe ntabwo ari ni nyirabuheri nyoko busha mwene mama ni nyirabuheri ibyo njya nkubwira aho rero noneho yaza akavuga akabaye koko umuntu tuvukana naho yamfashe mu mugongo ngo aze aterura ibyo kurya n'ibyo nagasigaranya bijyana ese ubundi haba hari iki ubundi haba hari iki se uwo muceri uba uhari si igice cy'umuceri nangahe haba ari iki ubundi ushobora guhaguruka igisenyi uje kumureba kumuvana oya uko murashonje ndaje mbakore na stoke ubundi nahe ari hehe ngo mujye mushyire mu mwanya we yakoze uragayitse biragenda gute uraguma kuri iri zuba rimeze gute uraguma kuri iri zuba rimeze gute reba mpaka nabaye umuka ariko nahamagaye ngo baze bantware ntabwo bindi bishoboke njye ndatashye nta n'umuntu ushaka kuzumva inkuru ngo za mwene mama ngo neri ketchup ibyo ni ibye ntabwo umva ngo uyu umuntu abyaba abonye umuryango ntabwo mane nanjye ndatashye kanze murebere basi amazi yo kunywa ndagufasha ndagusabye reba ukuntu nabaye we nawe ntukomeze kumbwira amagambo menshi wowe uranzi ndakuzi si wowe mukiriye abantu bakuzi ujya kudaha umuceri umuntu umeze nawe nahira umutima wanjye kwihangana byarangiye motari wantwaye nta nubwo narinda nitwizira motari unyurije moto n'iyikabutura nta soni oya agakano ntukaboneyeho kumbwira amagambo ntabwo ari byiza runo rugo sinzanarugarukamo oya byari kuramba ugiye kubabarira mufate neza umukiriya oya byari kuramba ni karibu iyi planka ni ya welcome reba izuba banshyizeho rero ukuntu natse turabashimiye ayo mazi nyarenzeho dore n'undi mukiriya ayo mazi nyarenzeho ndapfuye ngewe isukari yazamutse ariko ndahira we sawa ubikoze neza uri nimero ya mbere ese nawe ntabwo ufite ku mutima oya byari kuramba cyane wakoze ibyo nagusabye wabikoze uranarenze ngo reba ukuntu wambaye ngo ntabwo noneho hari ahantu amubwiye ngo utunga ngo abantu ngo bahuze rero ngo ujya kudaha umuceri njye nabumvaga
ngo yamubwiraga ngo ucunga abantu bahuze ngo ujya kudaha umuceri. Abantu mwarebye iyi plank mwakoze dadayo karibuni. Abatima Asumani uyu ni amakeisha umufroinge Esha 77 guys nimba ari gutya Kigali mwakira abantu sinzagaruka. Welcome dadayo. Thank you. turashimira n'abantu badukunda. Yego sha. Nera z'ubwenge. abantu Yego bakunda sha. Sister Kadibi Ngo ni sister nde. None Asuma afite n'abantu baba Dubai bamukunda. nibo babonye batangiye kumwandikira mubaza ngo uri umuntu nyarwanda. Nera n'umumetisi. Umva reka babwize ukuntu ndashimira abantu batera comment nziza. Ndera bari bize gusoma. Asoma comment. Yewe mudakuzisoma. Yego. Turabashimira cyane ubu ngubu umuntu ushaka Nera ko bakorana di manager mu mamagare. Mwakoze cyane. Imyenda Abamama baraberwa cyane.